Ya episode 52, aha niho twari dusoreje. Bibutse yuko uri kumva aracyari Bingo. Mu gihe ukeneye izindi episode, hari nk'ukuntu ujya nko kwa DJ, cyangwa wenda hari undi muntu wari usanzwe aziguha akubeshya akanga kuziguha. मैं यहाँ क्यों लेकर आए? Wikirushya, twandikiye kuri WhatsApp yacu 0787743137. Urumva? सामने गाड़ी देख रही है। Uri kubona iriya modoka iri hariya? Imodoka uri kuyibona cyangwa ntayo uri kubona? Aha, ya modoka rero आने के लिए खड़ी है। iraza kukugeza mu rugo ntubishaka. Don't worry. Kandi ntuhangayike. Security साथ में है। Abasekirite muraza kujyana kugira ngo bakore ibishoboka byose ugere mu rugo amahoro, kuko ubu kano kanya nta kintu na kimwe kigufata ndetse kikugumisha aha ngaha muri Ambikapuru. Kandi yego, अब से आपको आपकी फैमिली की चिंता करने की कोई जरूरत नहीं। Ntiwongere guhangayikishwa n'umuryango wawe. कोई खतरा नहीं है। Ntabwo nzongera kubabangamira, nta n'ibyago nzongera kubashyiramo, nta nubwo nzongera kubegera. Eh? और ना ही Hamwe nanjye आपके। Sha nanjye sinzongera kukwegera cyangwa wenda ngo negere umuryango wawe. Ari ku mupaka, uwo ari wese yahitamo icyemezo yafata, avuga ati: "Se nguma aha ngaha cyangwa nisubirire iwacu? N'ubundi ibibazo ndabona ntabyikorera, ntabibashije." तो आप Ni ukuvuga ngo wowe आप हमें आजाद कर रहे हैं? Urandekuye, eh? आप नहीं चाहते कि हम माया बने? Ntabwo ushaka komera nka Maya, eh? फिर Maze se ubwo क्या होगा? Nawe ibya Dashi? मेरा भाई है। Ni umuvandimwe wanjye rega. उसका ख्याल रखना मेरी जिम्मेदारी है। Kumwitaho n'ubundi ni inshingano zanjye, ntabwo ari izawe. लेकिन आपने कहा था कि Ariko se ntigeze kuvuga yuko और कोई रास्ता नहीं है? nta mahitamo n'ubundi ufite? Yego koko, ibyo nabivuze. लेकिन मैं अपने फायदे के लिए आपसे आपकी Ariko nanone ntabwo nakwambura uburenganzira bwawe bigiriye inyungu zanjye. Ibyo byose biri ibyawe, ntabwo nabikwambura. Narakugambaniye. आपसे झूठ कहा। Narakubeshye. मैं गुनहगार हूँ आपका। Ndetse naragukoshereje. Urebe. लेकिन अब Ariko kano kanya अब आपकी जिंदगी पूरी तरह से आपकी है। Mu kano kanya ubuzima ufite n'ubwawe. अब आप आजाद हैं। Mu kano kanya uri free, wakora icyo ushaka cyose. और हाँ, Kandi yego, आपने जो बैग पैक किया था ना, वो भी wapakiye n'ubundi igikapu रखवा दिया। namaze kugishyira muri iriya modoka wari warapakiye. Se arabyibuka koko yari amaze igihe ari gupakira. Niko, ntabwo wari umaze igihe uri gupakira ra? Ii, मैं जानता हूँ Krisha, Kirisha we, आप इस महल से भागने की कोशिश कर रही थी। Ndabizi yuko wari uri kugerageza gucika hano ibwami. Job के लिए अप्लाई किया था, मैं वो भी जानता। Ndetse ndabizi yuko wari warasabye akazi, ibyo byose ndabizi. Honestly एक Kandi nkubwisha ukuri, personal suggestion दूँ? Ese nguhe inama? Job से Ni ukuri कोई better job deserve करती है। Ukwiriye akazi keza karenze ibi ngibi. So please Rero ndakwinginze, try कीजिएगा। Gerageza ushake akandi kazi, sibyo? Wish you all the happiness in the world. Kandi ndakwifuriza ibyishimo byose umuntu yabona muri iyi si. हो सके तो Niba binashoboka rero, जिंदगी के उन wambabarira महीनों को बर्बाद करने के लिए हम kuba naratumye utakaza aya mezi yose pe. Umbabarire, umbabarire. इन कुछ महीनों में Aya mezi makeya rero आपने हमें जिंदगी भर का दर्द दे दिया है। Yampaye purani y'ubuzima bwanjye bwose. Mwumve, hari ikindi yagiye akamwubakamo gishyashya kandi cy'igihe kirekire. Ndagusezeranya Kirisha, कि मैं आपके बिहारी जी से njyewe icyo nzakora, nzagusengera कि आप इस महल को Nzasenga kugira ngo wibagirwe hano hantu, wibagirwe hano ibwami, wibagirwe uyu muryango, inzibutso zose ufite ku muryango wanjye zitari nziza, ndetse nanjye unyibagirwe. हमेशा हमेशा के लिए भूल जाए। Kandi unyibagirwe bihoraho. Apana by'igihe gitoya ngo urareba ngo wibagiwe umuntu mu kanya gatoya. Reka reka. Rebe. Bharatvarsh Nya. दी Twibutse yuko twandikire kuri WhatsApp yacu 0787743131 Rajesh 37. देखिए, आप ये नहीं चाहती ना कि माया के एक्सीडेंट की investigation हो और दक्ष फंसे। Noneho ntabwo ushaka ko Maya bakora iperereza ry'impanuka yabaye ndetse na Dashi afungwe? Right? Nibyo bintu ushaka, sibyo ra? जीवित होने की बात भी तो दुनिया से छुपानी होगी ना। Ndetse ibaze ko umwana duhishe yuko Dashi akiri muzima. सड़क छाप लड़की के Ubwo ni ukuvuga ngo natwe tugomba kubeshya kuri Kirisha, umukobwa uciritse nk'uriya, tutangiye tumubeshye kugira ngo afatwe nka Maya. और Eh? होना ही चाहिए ना। Byibura hari ikintu uzungukiramo, sibyo ra? Ntabwo waba uri gukorera ikintu ubusa. करेंगे उग्र। Erega wowe ni wowe ukora ibintu hari icyo ushaka kunguka. Reka mwibutse yuko दक्ष आपके सगे भाई की औलाद है। Dashi ari umwana wa musaza wawe koko. इतनी importance दे रही हैं आप मुझे, इसलिए आपने दक्ष Gusa hari icyo bitanga hano nk'umumaro से छुपाया। kandi waraduhishe yuko Dashi akiri muzima, hari akamaro hano bidufitiye. Lakshmi ji. Rekera ngaho gukina uyu muryango, ugere ku ngingo ya nyayo. Kandi ni iki ushaka kungukira aha ngaha? आप सहमत हैं इनसे? Ese nawe uremeranya nawe ra? Ameze nyine nk'uri kwemeranya nawe. Rebe. ठीक है। Sawa. तो आज आप लोग हमें बता ही दीजिए। Kuki rero mwaba mwe mwambwira आखिर चाहते क्या है? icyo mushaka? Well, बहुत बड़ा Iri ni ibanga rikomeye cyane, Jayama we. बहुत बड़े राज को छुपा के Mu रखनी buryo bwo kugira ngo rino banga dukomeze turirinde rero, करनी पड़ेगी और इस बहुत tugiye kujya muri acting, kandi ni akazi katoroshye. कीमत तो बनती है ना। Dukwiriye igihembo, sibyo ra? Cyane rwose. Relax. Urimo uravuga ibiki papa? Tuza wa mwana we. और खानदान का हिस्सा हूँ। Nanjye mfite uruhare muri uyu muryango wa Baratode. मेरी ऐसी हालत हो गई Mu myaka mike yambaye aha ngaha है कि मेरा तो यहाँ कोई वजूद ही नहीं है। nta nubwo nigeze mpaba, ntabwo nagaragaraga rwose. और Ntabwo ndi umuntu ufite ubugugu, ibyo urabizi, Jayama. लेकिन इतना बेवकूफ Ariko nanone ntabwo ndi igicucu कि ऐसे मौके को ku buryo natuma aya mahirwe acika aka kanya. Reka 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 reka, ntabwo nabyemera, reka. अब आप जा सकती हैं तो हाँ प्लीज वापस पलट कर भी Wakigendera, kandi rwose ntuzasubire inyuma, ntuzahindukize umugongo wawe ureba aha ngaha. Ubwo ati niyigendere, niyigendere di. Niko wakigendera ko aribyo byaba byiza kurenza kuba wavuga uti njye ngiye kuguma aha ngaha, umusore ngo nakunze n'ibiki. दीवानी तू मेरी मैं तेरा पागल दिया। Ehehe, ni ukuvuga ngo Deva amuzanye aha ngaha n'ubundi yamufatiye umwanzuro, ubwo ati nagende n'igikapu rega n'ubundi kiri mu modoka kane ku rundi ruhande rw'umupaka. रुकिए। Uretse ariko wowe hagarara. Ehe, ati kuki iyi si ishaka kwangiza urukundo rwacu? Uko indirimbo igira. Ehe, umukobwa nawe yari ari kurira. कलंक नहीं इश्क है काजल पिया पिया। Nya. Urebe. Garuka kureba umukobwa, aramubwira ngo naba ahagaze menya ashaka kumusezera we, wenda amuhobeye. Urasi icyo kintu ashaka gukora, urasi icyo kintu ashaka gukora we. Nya. Niko yego yarangije, urebe. वैसे तो Ese activate कर दिया था पर अब आपको इसकी कभी जरूरत नहीं पड़ेगी। N'ubundi namaze kukideactiva. Kuramo icyo gikomo. Kobwa n'ubundi yari yaramaze kumenyera, yaramaze kwiyakira, avuga ati n'ubundi se ko umugabo ari uyu nguyu. जोग है एक तरफा शायद हूँ दिल का भरम। Igikoma arangije arakijugunya, n'ubundi ntacyo kiba kimaze, ntacyo kimaze. जोग है जिंदगानी की कहानी ऐसे मोड़ पे लागे रे खुद को पराए। Icyo yashakaga kumufasha no kumukorera rero, igisigaye bakigendera niko ye nuko se ubu ngubu ibyabo birangiye we, cyangwa wenda hari indi nkuru. Kobwa yinjiye mu rugo avuga ati: Devvrat sir. Devraj we, Devra. Kobwa nawe ntabwo ashaka kugenda. Rebe yari yarashimye urugo rega. जाने से पहले Mbere yuko ngenda, आपसे एक सवाल पूछना था। hari ikintu nashaka kukubaza. Eh? शायद मौका मिले या ना मिले। Ahari wenda ntabwo nzongera kubona andi mahirwe, ariko nyine hari icyo kintu nashaka kukikubaza. क्या आपने Ese कभी भी byibura bwa rimwe, से प्यार किया? byibura bwa rimwe wigeze unkunda? Ga byibura wenda gato kaba karakujemo? Eh? Icyo kintu ndashaka kukimenya. Eh? Uyu sasa nawe ari kurwana n'impeta. Impeta ahita amufata ukuboko. Ha, ukuboko kwanjye we! Ha, ni ukuri mwamfashije akandekurara we. Ibintu by'ubugoryi ntabwo bigira aho bigarukira. Murakora ibiki? Mumfashe regara, amfashe ukuboko. Aza kureba, mfashe ukuboko, mfashe ukuboko ngaho. Rajvardhan, हटिए। Ujye ku ruhande. छोड़ दिए। Ari kumbabaza we, dashirekura. छोड़िए आप, ये दीजिए। Mpereza, mpereza. Ntangije, rekura, rekura. Reba ha. Ya, yarazize inda ye. Jaya माँ। Jayama we. दक्ष इतना obsessed क्यों है माया के दुपट्टे को लेकर? Kubera iki ubundi Dashi akundiye udupata ya Maya cyane? थी माया दक्ष की। None se uretse Devu, Dashi ko ari indi nshuti yari afite, abandi bose bari baramwanze. Dashi मौत के बाद inshuti yari afite ni Maya. असर हुआ है दक्ष के दिमाग पर। Ndetse urupfu rwa Maya rwateye ingaruka ku bwonko ikomeye cyane लेकिन जया माँ, bwa Dashi Naina. Jayalakshmi जी, ये सब बातें तो बाद में होती रहेंगी। Ibyo bintu rero twaza kubiganiraho nyuma. से फटक Kano kanya तो काम की बात करें। tugaruke ku ntama yacu. Bagaruke ku ntama yabo. Singh साहब। Ibyo baganiragaho, Mr Singh. जाके देवराज को अभी के अभी बुलाइए। Genda uhamagaze Devuraje. हमने देव से हमेशा ये कहा था Igihe cyose nabwiraga Devu ने आस्तीन में सांप, ko hano turi kugaburira inzoka, ntabyemere. लेकिन आप लोग तो सांप भी नहीं, गिद्ध हैं। Ntabwo muri inzoka gusa, ahubwo muri inkongoro. कहा था हमने उनसे Narabimubwiye inshuro nyinshi के साथ कुछ ज्यादा ही अच्छे हैं ko mwembi muteye, और गलती को माफ कर। ariko yarabababariye mu makosa yanyu mwese, makosa. ऐसी गलतियां? Aye makosa uri kuvuga? Gajvardhan Rathore. Gavradani Rathode we. का वारिस मानते हैं आप, Utekereza yuko uri umuzungura hano ibwami, eh? लेकिन आपकी जुए की लत, Ariko nagira ngo nkwibutse yuko wabaswe n'urusimbi. फजूल चीजों पर पैसे खर्च करना, Amafaranga uragenda ukayatakaza ku bintu bitagize icyo bimaze. चीज से वाकिफ है हम। Ibyo nagira ngo mbikubwire rero ko mbizi. Tangira kuvuga amakosa yabo bose, ndetse nawe Ugra. Devraj की बुआ है, Uri aunty wa Devraje, लेकिन उनके खिलाफ प्लान बनाना, ariko umaze igihe uri kumugambanira, बुराई करना, ugenda umuvuga nabi जानते हैं हम। ahatari. Ibyo byose ndabizi, perfect. अब आप मुंह नाक ही खोले तो Byaba byiza nawe Menakishe we udafunguye umunwa wawe. बहन चुपड़ी बात। Ndabizi ko igihe cyose uri kuvuga neza Devu, हमारे गहने बनवाए हैं। ariko impamvu ni uko ufite iyo mikufu. लेकिन जया माँ और नैना, Ariko we Nayana, biretse जानते हैं हम। Muziho byinshi, Jema. कुमारी दोनों महल में नहीं है। Devu ndetse n'igikomangomakazi ntabwo bari hano ibwami. Ngwiki, ntabwo bari hano ibwami. Karabaye, rebe iki se kumbe bibereye hano. थोड़ा बहुत नहीं कृष्णा, Apana gatoya, Kirisha we. बहुत ज्यादा प्यार किया आपसे। Ahubwo naragukunze, ngukunda cyane. आपको देखा। Nayo maze igihe ndi mu rukundo nawe, ndetse nkimara kukubona nahise nkukunda, kuko n'ubundi yakundaga Maya kandi Maya barasa. कभी उस प्यार का इजहार नहीं कर पाया। Ariko ntabwo nigeze mvuga urukundo ngufitiye. Apana we gusa, nanjye ubwanjye sinabashe kurwibwira. ज्यादा दूर रखना चाहा। Uko ngomeza kugerageza kujya kure yawe, आपके लिए niko umutima wawe numva uri hafi yanjye. He. मेरे लिए आप उतनी ही जरूरी हैं Ndetse uri uw'ingenzi kuri njyewe से जरूरी होती हैं। nk'uko guhumeka ari ingenzi ku buzima bwa buri muntu. क्योंकि अगर मैंने Ntabwo nshaka kubikubwira, तो kubera ko namutse nkubwiye ko niyumva, ना जाए, ahari wenda ntabwo wagenda. Umve, जिंदगी में आगे बढ़े। kandi ndashaka ko ugenda ukaba wakomeza ubuzima, ukiberaho ubuzima bwawe. Ndashaka ko ukomeza kubaho. मैं आपको नहीं बता सकता कि Nanone ntabwo nabikubwira yuko njyewe I love you Krishna. mukunda. Kirisha we, ndagukunda cyane. जिंदगी से भी ज्यादा प्यार करता हूँ। Ndagukunda kurenza uko nkunda ubuzima bwanjye. Ngwiki, ngeze aho ngaho se, ati ndagukunda kurenza uko nkunda ubuzima bwanjye. Rebe. जवाब दीजिए। Nsubiza rero, nsubiza. क्या कभी भी आपने हमसे प्यार किया? Ese wigeze unkunda? Biriya byose bivugaga ku mutima we yiganiriza. Bye Krishna. Urabeho Kirisha we. Ntiyamusubiza, ntiyamusubiza. Ha, ibintu turaza kubikizwa n'iki we? Ibintu turaza kubikizwa n'icyo aho umuntu yifata agakunda undi ariko akanga kubivuga. Hi? Ahaha. Nta kindi yarenzaho, niko. तो पल रुका ख्वाबों का कारवां। Ati inkuru yacu yagombaga kurangirira ahangaha. तुम कहाँ? N'ubundi twagombaga gutandukana. दो पल की थी ये दिलों की धार। Imitima yacu yabaye connecté फिर igihe kirekire, ये तुम ariko n'ubundi twagombaga gutandukana. Ni indirimbo. तुम कहाँ, हम कहाँ? Akongera akibuka ibyo bagiye banyuramo bitandukanye. Akibuka ukuntu umukobwa yemeye kwitanga kugira ngo batamwica. तुम थे कि थी कोई उजली किरण, तुम Ati wari wambere nk'itara, कली मुस्काई थी। Umukobwa akongera agahindukira akareba umusore, n'umusore nawe agahindukira. Koko turatandukanyira, ugiye kwikomereza ubuzima bwawe, mbese tu bimere nk'aho tugeze tunahura. Eh? कोई फूल Niko. खिला। तुम थे Ehehe. था मुझे नया जहां। Ati hamwe nawe nabonye ubuzima bushyashya. रुका ख्वाबों का कारवां और फिर चल दिए, तुम कहाँ, हम कहाँ? दो पल की थी ये दिलों की दास्तां और फिर चल दिए, तुम कहाँ, हम कहाँ? और फिर चल दिए, तुम कहाँ, हम कहाँ? Nyo. Rebe, muzanye abizi ko n'ubundi ari buze kubwira ati genda, genda ukomeze ubuzima. Ha, sasa hagiye gukurikiraho iki rero? Tugaruka hakuno no mu rugo, umukobwa n'ubundi yamaze kumenya amabanga yose. Sudha ji, क्या कर रही हैं आप? Urugo sasa. समझाया है, फिर भी आप उल्टा ही। Narabigusobanura inshuro nyinshi, ariko ubikora nabi. इस सब Igihe cyose uribagirwa. एक चम्मच Iyi सब्जी rero, आधी चम्मच। atangira kumbwira ibyo agomba kongeramo ikiyiko cya turmeric. कम ज्यादा करती है पापा। दीदी तो खीर में नमक और सब्जी में चीनी डाल देती है। Ibaze ko Kirisha ashyiramo mu gihe cyo gushyiramo kiri ehehe. बस बिहारी जी का शुक्र है कि जिस घर में वो शादी करके गई है ना, Mu gihe mu rugo bari gushima Imana bavuga ati disi Kirisha yashingiwe mu rugo atazigera atekamo. Mbega bombe, Kirisha asubiye mu rugo, agiye kwitwa igisubiramuhira. ने किया था। Ndetse Sudani amaze kwandikira message Kirisha. Yuvraj ji के साथ हमारे इस Ndetse namubwiye yuko yazaza mu rugo rwacu rushyashya नए घर पे आए। hamwe ari kumwe na Devraje. कोई जवाब नहीं आया। Ariko ntabwo yageze ansubiza kwiki. Busy होगी क्यों? Ushobora gusanga yari ahuze, ntawamenya. वैसे मैं भी हर रोज Ariko rero जी से प्रार्थना करता buri gihe cyose, buri munsi ndasenga हूँ भी रहे। ngo umukobwa wacu azakomeze yishime. हमारी बेटी Cyane rwose umutetsi. याद रहेगी। Umukobwa wacu azakomeze yishime kandi atere imbere. ख्याल रखते हैं कितना। Urabizi ko Defrade azita kuri Kirisha, sibyo ra? Ako kanya hari uwakoze ku rugi. Bari aho ngaho bari kuvuga ngo urareba ngo ibiki n'ibiki, ako kanya atanabateguje kwiki yageze mu rugo atabateguje, ababwira ati buriya ndaje. Ntawe uri umubyeyi, bino bintu watekereza iki? Eh? Barumbwire. Yitegereje neza babona azanye n'ivarize, azanye n'ivarize. Ii! Biki cyane rwose. Tugiye tuyisoreza aha ngaha, reka dukomeze n'izindi episode. Ngende kwibaza hagiye gukurikiraho iki.